Bwenge we, uri bwenge. Bwenge we, uri bwenge. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Kuganira n'uriya mukobwa umunota 100. Nimba uri kumva urimo neza, njyewe umbwire ntangire akazi. Ntangire akazi. Okay. Niba hari ikintu njyewe Bwenge cyananiye, ni ukubika ibanga nta mafaranga mfite. Ni ukuri sinzi ukuntu umeze, nanjye nariyobewe. Ibyo ngibyo tuzabivugana rwose ikindi gihe, mbabarira. Ariko Ubu munyereke, urumva? Eh. Ibindi tuzabivuga. Ese ubundi ko mbona ufite telefone nziza, n'iyawe? Ehewe, njye se ko njye si igihe telefone nagikora. Telefone nyine ni iya mubyara wanjye kwa mukuru wanjye. Reka nkubwire umutireba wowe, njyewe bose baranzina, nzi gutera je, nkakora ibintu by'amakomisiyo ku buryo nangisha umuntu kandi migura inshuti yanjye. Ubwo rero uri umunyamanyanga rero. Twe ibintu tubikora mu buryo bwa kampani. Ubikora ute? Wowe izana amafaranga. Urabizi neza abahari? Njyewe ahubwo ihute, amakuru ya mbere nkwaya atarapfa, akazi njye nagatangiye, je suis commissionnaire international, oui. Mbese ubundi igeze ku rwego rushimishije. Hehe nyine. Ngeze. Reka ngaragariza ibikorwa. Ibikorwa noneho. Ubundi ariko ushaka ko aba uwawe cyangwa ushaka ko mukunda? Byose, ashaka ko aba uwanjye, ashaka ko ankunda, nkamwigarurira wese. Ariko ubwo uri kumva nyine ibyo bintu byose ngiye kugukorera, nawe urabyumva, ni ibintu byinshi. Bwenge, narakubwiye ngo ujye ureka gukunda amafaranga, uracyari umwana. Amafaranga njyewe mfite impamvu nyakunda. Iyihe se? Ubundi njyewe nshaka kugira ngo nyine nzangane nka mukuru wanjye, uri kumva, nanjye mfite inzu. Mana, Bwenge we! Inzu. Bwenge, wowe ugira ubwenge bwinshi, kandi ubwo bwenge, reka mubwire, njye buriya ndi umuntu mukuru, uzi ko buriya ntaguhanura? Buriya rero abakomisiyoneri icyo utazi, tujya tureba n'ibintu, tukareba ibigoramye tukabigoramura. Buriya nawe reka Ese ndagora? nkubwire, reka nkubwire, reka nkubwire aho nugoromeye inama. Ukunda amafaranga kandi ukiri umwana. Urumva, reka nkugorore rero, reka nkugorore. Jya umvikana nanjye n'abakomisiyoneri. Dore nama. Dore numara gukura, urumva, nzajya kurangira telefoni nziza, urumva, murangira ahantu hari urugo rurimo umukobwa mwiza, urabyumva, murangira ahantu hari inzu nziza, urumva, byose kuko tubikomisiyona. Nyine nshaka kugira ngo uzajye ubikomisiyona, izo nzu nziza ari izanjye. Ariko Bwenge, wasetse. Wowe nzi Bwenge, reka nkubwire. Shyiramo akamoto. Umva, manze nkubwire, ndabigushiramo nyuma. Kumva, wowe nta kindi kintu kirenze waba usibye kuba imbwa. Ingo. Neza. Ariko mu gihe uzikosora, ukareka gukunda amafaranga, ubaye umugabo. Ubu kuba nkunda amafaranga, ndi imbwa? Cyane, uri umwana, uri umwana. Ubu ngubu nimba kuba Uzi ko uzi impamvu uramutse ukunze amafaranga ukiri umwana, wazajya ugenda, ukajya ugenda ukayakura mu mifuka y'abandi bantu, kandi abantu bakura mu mifuka y'abandi baba ari imbwa burya. None se Imbwa kapire. Umva nkubwire nyine, umva, nshaka kukubaza: nimba kuba nkunda amafaranga ndi imbwa, abayafite namwe muyirukaho, ubwo muri iki? Weya, umva icyo mvuze, Fido, uri umwana. Iyo uri umwana ugenda uyakura mu mufuka, ugenda uyavana, ugenda uyavana, ubwo nibwo bwa mvuze. Oya, njye ntabwo ni Naho nuba uri umwana, kumva, ukajya wumva abantu bakuru bakagutuma, nka biriya nagutumye nyine, bakubwira ati ntajya aza hano, ujye uza unyaruka undebe, kumva, aho ngaho uzaba umuntu w'umugabo. Ariko nutangira gukunda amafaranga, abantu bose ngo amafaranga, erega umuntu mukuru buriya tureba abana twebwe tukibwiriza, kuko hari abana njya ndeba nkabaremera, nkabahura nabo ku gasantere nkahita mbaye Mwana, igiciro. ukorera ubuntu. Ariko Saba. kubera wowe bakunze amafaranga, bakunze amafaranga, Shyiramo aka kamodoka kwanza mbere. Kamushyiremo akagema, ariko uzabikora. We gashyiremo. Uzabikora ariko. We gashyiremo ndebe ko kameze. Nawe buratwara, buratwara. Ndebe ko kameze. Iyi ngiyi ntabwo imeze nk'iya mukuru wanjye. Reka njye mba mfite ibintu bisobanutse, abakomisiyoneri Aya. zifite ibintu bipirase. Iyi ngiyi irakomeye. Nuse n'urukureba. Ntabwo Nyine zikomeye nizo nziza, nazo zahora ukina ibyoroshye. Ntabwo iri gukata uko mbishaka. Ariko Bwenge, ni washimishwa n'iki? Ndanagonze. Uragonze, uragonze nyine. Mva rero nkubwire, nakwihanganiye kenshi, ariko ubu ngubu bikomeye. Ni wowe ntacyo kari sha. Ndabona ubonye abashyitsi, Bwenge. Abashyitsi ko. Bwenge, bite? Ni byiza, icara hano. Garuwe n'amahoro? Ni amahoro. Ni amahoro, ingo. Amakuru, Bwenge? Makoro. Muri aho? Muraho neza. Mumeze mute? Tumeze neza. Ndabona ariko ari ubwa mbere mbabonye. Ushaka iki? Mukuru wanjye. Mushakira iki se noneho? Abantu bose baza hano baba baje gushaka mukuru wawe, ariko nawe ni icyamamare pe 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 pe. Se mukuru wanjye Hari abangahe? Uyobewe ko mukuru wanjye ayobewe se ayoboye? Data mukuru wanje ntawe uriyo. Ntawe uriyo? Yagiye he? Ntabwo nyine mwaka kanya hari. Ariko yagiye hafi. Ntabwo mbizi nimba ari hafi cyangwa nimba ari butinde. Nyine kereka nimba uricara ukamutegereza. Ntabwo ari. Ambo reka mbe mutegereje. Ningo? Yego. Ariko ya mahano yagabanije. Ntabwo nkirwana. Sekuse bwenge. Mwakomeje kuganira byinshi. Munyanganya. Uyu muntu wanje rero turaziranye. Nahise ntekereza kuri ya manyanga yawe rero bwenge. Bitavuga tubwo nawe da. Ase rero nawe rero wagira ngo uri gatumwa aha. Iki bajya bavuga ukuri. Ahubwo maze gero natahe nimba ari nibyo. Oya. Ubundi rata wowe. Ajya bambwiye ngo warahindutse. Narahindutse ariko nizere ko nawe wahindutse. Njyewe ubundi ni abantu batuma mpinduka. Ariko bwenge abantu bose baza hano barahindutse. Njyewe none se ahangaha ni mwigorora baraza ukabasubiza bakajya kwigorora bakaza barahindutse. Yego. Ata iki kintu wewe wikida. Ndabona tubonye abandi bashyitsi. Turakureba. Hano ni iwacu. Kumva. Ni karibu. Karibu si wanyu. Rata. Uziko ntarega nahingwerutse. Ntabwo warumperutse. Ntabwo nahingwerutse. Nanjye bwenge ni ukuri nari ngukunda. Mukomere ariko. Natwe turahari. Amakuru. Nababonye cyane neza. Naho mwebwe ayanyu. Sha tumeze neza. Mumeze neza. Sha ndabibona muba mwazindutse pe. Tuba twazindutse aha ngaha twaje gusura abantu bacu. Ariko se sha ndabibona ni ukuri pe. Niko se ubundi. Ariko uzi. Yewe usuku kibye byanciyeho koko. Byakugendekeye bite? Kuko sinzi sigaye nibagira iki. Umva tugende hanze mubwire. Wibagiwe se bwenge ni amahoro. Ni amahoro naje mujyane hanze umubwire. Ngaho tugende umubwire. Umva tugende hanze umubwire ariko rwose sinzi ukuntu byari. Bwenge wihute rero. Ndaje mubwire wowe. Ndaje mubwire rwose ndaje mubwire ukuntu bimeze ariko ndaje pe. Bwenge yari umusore ariko ubwenge. Yihanganire mbese urebye. Ni ukugusaba imbabazi mbese urebye nyine ndi kugusaba imbabazi cyane pe. Ugusaba imbabazi z'iki? Uzi ko buriya nagutwara igihe cy'ubusa. Nari nibagiwe ko mukuru wanje yambwiye ngo aragiye ngo araza nimugoroba. Umva mbese nanga ibeshya ryawe kandi. Oya. Nyine nyihanganire wenda kuba nyine wenda natumye wicara hariya nibyo wenda kuba natumye wicara ntabwo kumbabarira. Wenda wazanagaruka ubutaha ariko pe ni ukuri. Akose urabona ibyo nzabivamo. Nzajya nza umbwire nabi urumva. Ako cyagiye nawe mwaje nabi. Ariko nyine nagaruka kwishyura. Mbese ubu ngubu nanjye byantunguye. Nyine wowe ahubwo wenda ushobora no kuba uri no kongera gutinda cyane wenda wowe wenda niba ufite n'izindi gahunda waba ugiye niba uri no gutinda cyane wenda ukazagaruka. Uri umwana mubi bwenge, uri umwana mubi. Oya pe. Njye ntabwo ndi umwana mubi wumvikanye nanjye. Ntacyo wenda ntacyo buriya ntabwo ngenda umwana mubi pe. Buriya ubutaha rwose buri butaha uzahamusanga. Bwenge.